kuzajya wituraza weze kwambaye igitambaro kuramo icyo gitambaro nanjye nta kugira ngo urebe uruhara rwanjye turebe uruhara ese ntabwo inshuti yabamenya gute bamenye umukina filime ntabwo turi inshuti ariko turaziranye bamenya umwe wazimye yazimiye bamenya nazo ko yazimye ntabwo bamenya yazima mu bantu bazima ntabwo yabamo reka kandi ubwo niba ari kubikora impamvu kandi nguyu wamubwira ibyo dufata neza telefoni uri muri ibya ntabwo tukumva neza nayifashe neza ufite telefoni ye Judy yewe ko ari za zindi za make uyifatiye ari ibintu urimo urahisa noneho ntabwo turimo turakumva neza ifatiye he nyine nyifashe ubu turakumva wari ufashe kuri nose okay uzagure ka kaboro baterekaho telefoni nk'umugore w'umukire ndagafite ko simbe nzaho nagashyize gashaka inzu yose reka ntukazajya ukora ibintu by'abakene kandi uri umukire cyako nkafite sinzi ahantu nagashyize dore kandi ubu ndanacaginze dore umuriro wanshiriyeho kandi uzajya ugenda kuri iPhone store baguhe cyajya nzima iyo ntabwo ari cyajya y'abakire umva iyi ngiyi impamvu nyigira irareshya iyi ngiyi yagenda igatwara umuriro hehe nkunda ko ari ndende aho ugiye uyigendana ushatse ucometse uzajya ugera baradufungira live usitani n'ibyo biririmbo shiramo Wespizo baradufungira live n'ibyo biririmbo byawe biba biriho corporate ngo se kera avuze abavuze Ezekeri baramu umva mana watwebye bibyuka bishushe iriya ndobo yo hasi njye no kuri live nagira berega abakarisa sinaki bafite babwira abaturage ko batama amafaranga nkaba nitemera ibiti nkabaho pera abanye nabambaza ikindi ngo cyaze kabisa ariko nk'ubu iyo banamubyara ntumpembe ubwo ngo unyoherereze igikoma kandi iyo uba ko ariho kiri dore nkaba ndi kunywa amazi nk'ubu bantu barayiva umubwire ndi kunywa amazi ndi umubyeyi wanyoherereje igikoma ako oya Judy reka nimva muri iki giti nukuri kw'Imana nzaza nutuye Corona siniba Corona kubera abana banje baba muri Edmonton urumva rero nzaza kureba abana ahubwo ngiye kukwegera ngiye kuzaza nibera n'abana banje urumva rero Edmonton izajya mfata imodoka nze kureba aho kandi wazaje se Corona kw'ibintu ari wane hari amazu ya make oya amazu nicyo kintu gihenze cyaho ariko amafaranga arahari inzu kuyikodesha Corona nangahe ingana ite ibyumba bingahe ibyumba nka 2 bitatu cy'umuhungu wanjye cy'umukobwa wanjye nanjye 3 ni ibihumbi kuva kuri 2,700 kugera kuri 4 ibihumbi 3 nahabutuzi turahari ariko ugiye nko muri country reke amazu yaho abahendutse ariko akoze ugomba kutura downtown ku mazi ntabwo wajya muri mu ntozo ugomba gutura ku mazi wowe utuye kuva aho ntuye na downtown uwo mukobwa umukobwa wanjye nta magambo navugira ku mwana muto ndi live nawe ari muri enjoyment ndifashe nta magambo mabi navugira ku mwana muto fate rwose ngandebere dore nawe ibyarimo rata ni screen kibereyemo babakiresha abana babakire sha wari ugiye gupfira nabi kwa Safi waruntu we umwana wawe na Safi ari kubona akantu nkako
ubu ko ugiye kunkura muri mudu we oya gusa nyine ngewe sinzi mbarimo njye mbona ikintu nkahita nimagine ikintu nkavuga ati umwana ukuntu ari muri swingi iyo aza kuba ari uwasafi kweri yari kuba ari muri swingi ngizo. aha uratangiye rwose mbuzi icyo mvuga abanyarwanda bantu mudukurikiye live ariko tumva banchatide down ubu urebye ongera twereke umwana ukuntu ariko ari muri swingi twongere turebe ukuntu umwana yibereye muri swingi. Abana b'abakeresha dore abana b'abakire dore b'amahano yibereye namwe ubu abantu bafite utwana baririya mu Bubiligi njya mbona ibisire byo mu Bubiligi ngo nabyo ngo byewe ngo bibe ku mashampeyini n'iki byabuze icyo ubwo abana babo baba bari aho ngaho wagira ngo ni intuza bari ku mashereka yohohoho dore abasire bo dore noneho cya Judith ni mukizi cya Judith si kinacyaro Judith si umunacyaro ni mumuzi mwese ko twese twifatiye nk'ikinacyaro iyo aza kuba ari Shadibi yarabonye umugabo w'umuzungu hano muri Canada yari kuba ameze gute Judith wenyine dore umugabo yarongowe ariko wa muntu we tinya n'icyaro ufite ko uri n'ikinacyaro iyo aza kuba ari Shadibu yabonye umuzungu uragira ngo umwana wa Shadibu yari kuba abayeho gute. Mbabwira ko Canada ntabwo uzujya uyegereza n'ibi bihugu bimwe njya mbona abasireyi ngo bava mu Bubiligi ngo bagiye ngo barongo ubayeho neza ubu nibereye umubyeyi cyo koze ndashima Imana n'abantu bakeya abantu bake ugomba gushimira nabahe bashireho twumva abo bantu bake oya batiyumva abo bantu bakeya ariko urimo njyewe urimo ubwo abandi nabo nawe urimo umugore w'umukire araje wallahi nzaza niba umwana wawe waba yibereyeho kuri swingi nk'iyi umushyitsi wawe azaba ameze gute nuko nguko ndagushimiye aba bantu bari kuri live babyumve none se ubu ngubu si deka umuntu arimo aravuga ngo mvuge ibyunguka reka mu bloke gaswere nyoko nkoroge ntabwo ari njye ubloka live si yanjye ntukababoroka ariko reka nkubwire ntukazajya ubaboroka kuko urabareka bakivugira ngereka wambabare niba ushaka kundi kumva inshuti yawe uno muntu ushaka kumvuga ibyubaka wamunkuriye avuze ngo iki se ubundi aravuze ngo uvuga ibyubaka ngo uvuga ibyunguka muvandi wambabariye ndakwinginze ko am your friend ndagukunda cyane wamburokeye uwo muntu kanze mure ntago nzi kubifunga reka nze mbirebe nguriya ngo nda ukoraho gutya bitabiza bituma ubroka arashaka ibyunguka jya ureba ari hehe si uracyari ngo uracyagira isoni oya komeza ewa nta kindi kintu nkuru utaramubroka uvuga ibyunguka nguyu Habimana mukozeho noneho mugire gute oya mubabarire ndamuri mu vinze byarangiye none se kuri ntabwo najyaga kumubroka najyaga kumukanga none wamuri muvinze none se nawe urankanze nyine nanjye ndavuga ati dumba ubu se kuje kunganiriza irunguro ariko nta rungu nkigira nta rungu nkigira abandi umva abantu mumbabarire ibintu byunguka simbizi muraza kundakaza ariko sinashaka kuba muri muvinge njye nikiriraga ariko baramuri muvinze shana ntiworo turakasa mutuzi ko umukuyeho none se niba uri umuntu uri umutumirwa wanjye kandi ukabubizi neza ko wantumiye kandi njyewe nta bintu byunguka mvuga sibyo kandi njyewe nkaba nzi ko njyewe ngomba kuguha respect yawe sibyo ubwo rero ngomba kukurespectinga rero ubwo nyine ambabarire ntabwo muri muvinze ko babishaka njye buriya niyo wanjye akwiyumvamo ukuntu ngo nkwiyumvamo ukuntu ngo I can see ngo they can see narakubwiye umva Judy ngo ndi karase unique thank you rata ngo karase unique yes classy umva Judy wambabariye yo
ugakura umuzungu ibyinyo. umva no umva ngiye gushyira telefone hasi nze numve kandi ikire hasi nubwo ntafite aho nyishyira wa mugani nze numve yicare neza nze numve ibyo umva wambabariye ugakura umuzungu ibyinyo sibyo nkakwereka umushinga dukora kubi turumva Judy ongera ufate telefone ongeye kuvuga nabi nanjye guhindura ijipo nambaye nabonye ari abantu bari coding ibi bintu oya akajipo kameze neza umeze nk'umwana wa segonderi mbabarira akajipo kawe kameze neza umeze nk'umwana wa segonderi forgive me gumuko nguko umva ariko ubwana bwa segonderi ukuntu babuteye ntubuzi umva ndashaka kumera bwambaye uniform umukara ku kamini gutya gafishe n'agakaye gutya gafite n'agakaye gutya n'akabike sometimes kameze gutya n'agapenki nkako ngawe Judy ndakureba nkakwibwira ngo urashaka guhindura ijipo guma muri iyo okay rero ndashaka kwimerera nk'akabebe nk'akari akabebe kanjye nta stress nshaka nta stress ziki nta stress nshaka ndashaka kwimerera nk'akabebe ariko ubu ngubu ndashaka kwiga ndashaka noneho kwiga kwambara neza yamenye ubwenge zikureba ntazamubuza shit noneho byagenze ute ntazamubuza kwambara mini kandi akambwira ngo nawe urayambara umva wa mugane ko njyewe ndusha ibiti waretse nkaguha gahunda ukiba umuzungu amafaranga nkakwereka business twikorera nese twakoranye ndi ku mugabo nawe uri ku mugore wawe ntabwo twakorana business uri ku mugore wawe nanjye ndi ku mugabo wanjye oya ntabwo nkubwiye ngo ko umugabo wawe uzajya umukura amenyo ngo kumukura amenyo banza umbwirire iyo nguzi nimba ari Kenny Delison whatever banza umumbwirire njye ntago nzi kubwira abantu umubwira akoze iki avuze iki nkwereka gutukana gusa avuze iki nkwereka nyine so murebe bamwitandere konsole bamwita Kenny bamwita gute nimba ari Delison nimba ari Kenny nimba ari inde simbizi Kenny Delison kira kuri Vale kira kuri Vale Judy nawe uriyenza nkubavuze iki no aya hari indi mbonye ndi inzu muswera safi yaguteye zirahagije izumuswera safi yaguteye iki ni iki safi yaguteye ndabizi se mumbari nawe niba kazavuge kuri safi ukihinduka abantu si wowe wamugiye ukamushipinga ukamukura muri Afrika hari wagutumye reka rero twivugiye kuri safi twihorere gusa nyine tuba twamuretse reka tumwihorere twikomereza ariko ahantu se yatwivugira safi uza biceceka niba kazavuge safi nguyagara ntabwo nayagara nta muntu wanyagaza iyo Imana igutindije iragutegera urumva subiramo ntabwo numvise iyo Imana igutindije iragutegera subiramo ntabwo numvise ntabwo urimo numva neza iyo Imana iragutindije iragutegera ikagutegera urumva uwo Delison rwose ndamwiyamye rwose cyane njyewe ngo Imana igutindije ikora iki iragutegera shaura akanyamatiku ntago ari amatiku ntago natikura kuko iyo utikuye nta mugisha ubona nta matiku ngira njyewe niba nari nayafite yaragiye sibyo mwana wawe nta mwanya mfite w'amatiku Judy iyemere kabisa nanjye ndi wowe narafatishije
erega abantu ntabwo bazi kwiyemera. Judy uzi ibintu ufite iyo aza kuba ari uwundi muntu abifite yari kuba yirirwa kuri live yerekana. Ariko muzi ko Judith ahantu aba mu rugo haparitse ubwato. Reka bya bindi abantu bagenda ngo bagaparika ubwato bugura amafaranga angahe Judy? Kugira ngo aba bantu bumvishemo gakeya ukuntu uhagaze, ukuntu ubwato bugura amafaranga angahe? Ubwato bwawe na papa w'umwana buterwa ubwo mufite oya biterwa n'ubwo ushaka. Hari ubwato buba buhenze no kurusha indege, so ariko nyine ubwato se nta biba birenze nta birenze biraho bisa. Muri parikingi yanyu ni ku mazi sibyo ra? Oya nta amazi ari uvuye hano ho harimo iminota 15. Mwese bwa bwato nabonaga uri muri jaride muri ntuza muri samujya kubuparika buba buri ku mazi bugumisha wishyura ntuza yabo parikingi yabo bukagumayo. Ntabwo wajya ubucyura, ntabwo wajya kubera kubujyana mu mazi biragora. Ntabwo wajya ubujyana ngo wongere ubuzane urujyane gutyo samataye mu bujyana mu mazi ukabwishyura yo parikingi yabo. Ese bakwigishije kubutwara? Usigaye kubutwara? Ntabwo bigoye n'uwabikwereka umunsi umwe, ariko ntabwo biba biri safe. Ugomba license ubu nyine ugomba kubimenya. Ariko umva se uranyumva? Umaze kubikorera ku bwato? Navugaga utangiye kunjirisha, utangiye kunzana mu bindi bintu nakubwiye. Oya Judy dukurikiranye neza Judy. Ukanzanira igikoma nkinywera igikoma sinywa amazi. Oya njye ndimo ndakubaza urumva? Ngo wari wabikorera ku bwato? Ndagukubitira ndagukubita. Ubona numvishije ibintu uri kuvuga ko wagiye kwangana. Ngo bimeze gute? Ngo wari wumvishe iki wowe? Wari wumvishe iki? Dore uburayi. Nta muntu ukihaba muri uzi ko nta gitsina gore mwese mwangiritse. Nawe umuntu nari nizeye. Ariko umva nkubwire numvugisha amafuta. Oya namubwire mubwire ikizi. Aya ni amabanga y'urugo avugirwa mu nzu, ntabwo avugirwa kuri social media. Umva noneho abantu baravuga ngo umaze gukina Titanic. Ngo umaze gukina Titanic. Tubishyire mu rurimi rwiyubashe. Nanjye mba nabuze uko mvuga, nta magambo mfite yo kubaza neza, ariko abana baramfashije. Umaze gukina Titanic Judy tubwire. Wowe ni nkubata tumaze gukina Titanic umbwire ngo yes or no. Umaze gukina Titanic Judy? Ntabyo nzi. Utaraye ikinyura tubwira uti nayo nakinnye ibyo nabyo. Ngura akasa mutwe. Square afite inzara hano nawe. Ngura akasa mutwe. Mbona makuru. Nyabaga na Judith. Ngura akasa. Aho urabizi ko nkunda. Nanjye ndagukunda No. Nk'ubu yuza kugerera twadutema ibituzi. Afite mama nawe witwa Nyampinga. Munene wa Judith. Atuye he babahe? Ntuzajya uvuga ibintu bihagazeho. Ku Ruyenzi. Uwo muntu uzi Nyampinga wo ku Ruyenzi ninde? Judy wacintu, ariko Judy urabona ukuntu nkunda. Gute ushobora kutarambwira Nyampinga?
uwo muntu ni nde du uwo muntu ni njyewe se nubizi ko ngiye mbana abantu mbana nabo bose mbana na information. Umukobwa wanjye rero abonye umugabo uwo muntu niba si Nyampinga ni inkumara umva ari ku isoko kandi ni mwiza ndaje mpite nkoherereza ntuza ndahita nkohereza nimero ntasoni se njyewe ntabwo umuhaye uwo muntu ariko Nyampinga rero ni Nyampinga arakitonda ntugire ngo niba abakobwa Judy njyewe se urabona nkubagana wowe ntabwo namuguha nubwo uri inshuti yanjye ngukunda Judy tinya ko njyewe nuza yampaye sister we indese antunze cyane cyane this time yego rata Emmy Smith anyohereje akamesaje keza thank you ndagushimiye ngo nanjye ndamuzi Nyampinga abantu benshi baramuzi Nyampinga abantu bamuzi nibaduhe comment si urugero rw'umukobwa mwiza Nyampinga si Nyampinga koko izina ni ryo muntu umukobwa wisengera ajya mwiza cyane arasenga kirirabura nk'ubwo yamumenya ate ntangiye kumucishamo ijisho umukobwa wanjye wamumenya ite dore n'undi mba ndi kumwe n'ibirarerega Nyampinga ndava live umuhamagara cyangwa niba ari kuri live namyandikire message mite muzana nona Nyampinga ntabwo yaza mbabarira abo bakizwa ntabwo baza kuri live ziriho Dumba ariko nasanze ibikobwa by'ibikizwa byo nkunda cyane ase Dumba hari abantu njya mbona bivugisha ngo uvugana na Dumba ngo nimuvugana na Dumba ahubwo se umuntu atavuganye nawe yavugana nande umuntu atavuga wamugani yavugana nande ko nagiye gusanga abantu bose uzi ko nagiye gusanga ingira ikinyabupfura ingira ubwenge ingira ubuntu ingira ubwana bwiza kurusha abakaritasi bose hano ku isi nukuri ndabeshe wakintu nukuri kw'Imana nagiye kubera abantu tuva kuri live nkahura n'abantu nkasanga shaho nta masatani nkajaga na masatani pe mvagide rero kwa kaboro kaye nari ndimo ndakubwira ntago nari bwakarangize ndushe gutema ibiti ndashaka ko ugenda ukabesha umugabo wawe sibyo ukamubesha nkakwereka diro nkava muri ibi biti Judy erega ndarushidora umugongo dora amatwi ndapfuye nta mpamvu rega yo kumubeshya ngewe reka nkubwire nta mpamvu yo kubeshya ngewe meze neza numva wamubwira yego urakoze cyane reka njye nirebe na comment wase twereka umwana nzamubereka reka ntago nari namuzana imihanda nzamubereka bereke ko arimo arasimbagurika hari ahantu ari kwakunda umubereka nta kindi aguma haza abantu bashashe abantu bafata utuntu twabo nge ntibazanzanira umwana imihanda sibyo twumvikana oya mwihorere ubwo bivuze rero bahita babikorera icyo ubwo ntubongere ubundi ntabwo bivuga ubushize tuganira bapostinze utuntu dufite amatitire menshi atandukanye icyo gihe kandi ntacyo kuri live yawe nifite uzi ko Judith abantu batari bazi kuri mwiza ari ngiye watumye abantu bakumenya kuri mwiza mbereka nkabereka ati dore igikara dore Judith ukuntu asa dore Judith abantu bose abantu rajyaga mbacyaho irigino minsi buri mu bagore beza muri hano kuri na mihanda nukuri ariko kera abantu bajyaga ngo cyaje Judith kirago cy'igikara ngo cyaci kure cya safi abantu ndababwira attention hano kuri live ndaza navuga ati Judith hindukira bereka gati 6 bafanye yive gira gutya ubu sini ubu nongere se mbinukire kanze nongere bereke muri akajipo ufite wongeye ukira mukajipo ka segonde kanze ningeze imbere di aho kwa mugani kano kantu karakenewe kano kantu wambwiye karakenewe telefone uyamba nayiteretseho nari guhindukira neza wambonye dore amaguru wagira ngo ni wabyaye nuko dore iki
ako kaboro gafunge neza nk'ishati ya uniforme y'umwana wo muri segonderi ya kabiri. Dore wenda nuko iki gishati ari kinini ariko reka mbireke. None wambonye du ngo ngewe mba mbizi ko ndi mwiza rega nuko nyine mba mbizi ko ndi mwiza ariko ntagire unzuminga. Oya Judy, reka nkubwire n'ukuri kw'Imana, ibere wagira ngo ni wonza nawe ukamura amashereka kwa kundi kw'abagore bo hanze. Oya sha mba nariziritse hafi ndari muhakari burigeze hari hakurya mba nariziritse hafi w'inshuka. Judy ni wonze cyane ibere rikagwa. Uvanga amata n'amashereka ni wonse cyane ibyere ntirigwa. Umva nishaka izagera Nyabugogo nzamwonsa mpaka afite imyaka 3. Ubwo ntabwo uzabyara. Sindi umubyeyi se ngewe yariguye bibiri. Urumva bazagutera inda yindi ryari? Neje mu gitondo bayinkubita. Judy umenye nawe ukora ibintu buri kanya. Ngo ndashaje nsa n'Abasudani. Uwo ni inde? Uwo mubroke. Ntabwo muboroka. Ndabizi ko oya uwo mubroke. Ntabwo namuboroka. Reka. Shakubekira yibatari yanje. Oya nawe. Ega Judy ngewe umuntu yapfuma ntuka ariko nakuntukire Judy. Utanu ufite intoki zimeze gutya ninde? Doctor. Zezeke nawe zishiremo neza mu kamera kamabe zirebe gutya. Kandi umva nazicuye inzara ntateho zazindi zireshya gutya kubera baniyogereza umwana mbagira n'ibone kandi umeze gutya wamubona. Oya Judy reka ntuzigire ngo reka nkwereke ukuntu berekana intoki ibintu biri sexy ngogiye kunubona bigira gutya ngo. Umva nta sexy ndi modo. Gira uko nguko baza Judy gira uko nguko ibintu biri sexy. Nta sexy se ninde ndimo ku-impression aha ngaha. Ntabwo urabona ukuntu wowe werekana intoki ngo ninde ngo gufite intoki. I'm beautiful period. Kanizara ngo ninde ufite intoki zimeze gutya ngo ninde ufite iyo tange do namaze kwiyakira ubu ngubu nta muntu ukinkanga urumva. Nabaye ecuru byavuga kuri ubu noneho ntabwo nsazi kukwereka ko ndi umu-influencer. Ni influencer abantu bose abanyarwanda bose ubu barabizi ko umugore wa mbere mwiza ku isi ari Judita wa papa. Ariko aruzi ko banyita Miss Rwanda abanyamahanga. Oya. Kamwihorere nta muhanuzi wawe ubundi bakwita Miss Rwanda. Ubwo njyewe nabihakana nshingiye ku ki? Oya. Noneho nuko Judith ikibazo cyawe nuko ubuzi ko njyewe ndi igipinga kandi njye ndi umufana. Nukuri njye ndi umufana Judith. Reka tuve muri brage nta muntu mububaho. Buriya nta muntu mububaho. Ahubwo umuntu aba mubi bitewe n'ibikorwa akora iyo ari bibi uba mubi iyo ari byiza uba mwiza nta muntu mububaho. Oya Judy hari abantu babi nk'ubu wareba Kasuku kavuga ko Kasuku ari mwiza. Kasuku ni mwiza. Nta Bruce Melody ni mwiza. Umugabo nta mugabo ahubwo abagabo bari fit barenda nkubwira. Aya ntabwo uza kumbesha ko Kasuku na Bruce Melody ngo ari abantu ngo basa neza bari abakaritasi ni babi uramureba mu mazi ugahita ko ari umuntu mubi. Ahubwo bari nibo bagabo reka nkubwire. Bari nibo bagabo umugabo ntago akeneye kuba akuba finyore ngo abe mwiza ngo agire ute. Umugabo ni ibikorwa, umugabo ni ingeso ze. Urumva umugabo nukunda umugore we nukunda abantu that's it. Kuri njye ariko kuri njye
abahungu beza basa neza ni nka Deben uramubona? ndamubona. uriya ni Bogari Kuba Bogari se hari udatuma utancumuriza kuri live. ntabwo washobora kuba ari umugabo ku giti cye cyangwa se buri muntu afite uko yumva ibintu, ariko ntabwo kuri njyewe umugabo umugabo njyewe mvuga ko ari umugabo, ni umugabo wubaha abandi, ukunda abandi, wubaha umugore we. Kandi reka mubwire Bruce Melody umentioninze aha ngaha muvugeho, sibyo? Bruce Melody ni umugabo 100%. indirimbo ye nshyashya wakumvise wakaririmba agiye gusohora? Indirimbo ntago sinzi ukuntu nabyumvisheho gake, ntago mbyibuka neza, ariko Bruce Melody ni umugabo tukuki, atunze umugore n'abana, nimba ari babiri nimba ari batatu. Urumva arubwo abantu abagabo bo muri showbiz cyangwa bo muri entertainment batandukanye n'abagore bangana iki? ariko umaze kubona ko urugo rwe ntiruhari, umugore wari wamubona imihanda, ahubwo Bruce Melody mushatse mwamuha award. umugore atakoze ubukwe ntacyo biba bifite bivuze mani, yanze gukora ubukwe umugore. None se ubu bazabukora ahubwo icyo ngicyo nicyo kizakwereka ko bazabukora bazi icyo babukoreye kandi baziranye. Azabukora ashaje? Zoe, I know. Bruce Melody yananiwe gukora ubukwe, Deben yananiwe gutera inda. Mwatwerera niko oui, nka wowe wakoze ubukwe ukaba waratewe n'inda, uranyumva? nka wowe watewe inda ukaba warakoze n'ubukwe, akuzi ko wakoze rekoro wari uwo mugore wakoze ubukwe mu myaka 5, wakoze ubukwe bubiri. niba ushaka bube n'icumi niba ushake bube nakubwiye ngo iyo gutindije iragutegera this way. Imana ntabwo yagutindije, urabona ko yakunyarukije cyane na hariya. uza abakobwa bari hano bangana nawe nta n'umuntu azabaza we mu myaka ingahe ukora ubukwe bubiri, ko bwa mbere ari we wabwikoreye. Amvaye mwese ntiyashipinze safi ubwa mbere niwe. uyu muntu uri kuvuga ngo Abdul nguri hasi umugore ntago basezeranye, gusezerana se ni ibiki? Ibyasinywe byo ntibisinyurwa. Umugore nuwo mwabyaranye mufitanye abana. Reka nkubaze nkaye watewe induka warakoze n'ubukwe bubiri. Bruce Melody urumva ari iki kizaza mbere ubukwe bwa Bruce Melody cyangwa inda ya Deben? bose bahirwa, muri bose ndabifuriza guhirwa. Ari Deben akagira umwana, ari Bruce Melody agakora ubukwe, bose bakeneye ibyiza. Bose bakeneye ibyiza my dear. Hari ubwo ndeba Pamela ndaje ntugende ugenda nsigare mvugisha abantu n'ubundi aringiye kuvuga amahomvo ngaho buvuga ndakumva n'ubundi ntabwo ndi kure yawe. Ndeka mugani n'aba bantu ubone ngiye kuvuga amahomvo mvuge neza udasubiza kwa abantu bashobora ngo kandi ngo Judith mwakwira duma ngo we Judith ntibimureba ngiye kwivugira amahomvo yanjye. Ariko amahomvo ikintu azankora bro, ubu sinyishora no gukora live yanjye na postinze Medi, uziko bro na postinze boro ya Medi Espizo, na postinze boro ya Medi wari warayiswera nabo muri pool Medi ahita nkubita strike mandi bahita live yanjye bahita barayifunga. Ubu sinshobora gukora live, ngomba kuba kuri live y'uwundi muntu. Ni ukuri kw'Imana Mukaritasi yohereje ikipe iti nkubita strike, kandi aka kaboro nagakuye muri Tanzania abantu bagapostinze
barimo rakubitira Sirori ku kigo ku Sirori barimo barayikomera barimo barayikomera muri piscine iyo page uvugishije kuri Sirori ntabwo ndayisweraniraho bro ariko I'm in love ya The Ben maze kuyikomera hicana kubi I'm in love nihereye umwana ibere hari ikibazo ra niyo mpamvu mu kigo Never do it on my own, 'cause I will never do it. Nimumfashe tugire inama uyu mukobwa yanyandika nimumfashe tugire inama uyu mukobwa yanyandikiye aravuga ati